ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye. Buri wese afite inshingano yo kubungabunga ibidukikije, yaba amazi, umwuka duhumeka, isanzure, ubutaka, ibishanga, amashyamba, urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi bifitanye isano nabyo. Ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA. Ku mwaka abasaga 15,000 bapfa bazize impanuka zibera mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri mwisi. Mu Rwanda ho impfu nyinshi zigaragara muri uru rwego n'izishingiye kuri ubwo bucukuzi bukorwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Usibye kuba bugira ingaruka ku buzima bwa muntu, buri no mu bwangiza ibidukikije cyane nk'umutungo kamere w'amazi, gutema amashyamba, iyangirika ry'ubutaka, ihumana ry'umwuka duhumeka ndetse n'iyangirika ry'urusobe rw'ibinyabuzima. Ni mu gihe uru rwego ruza imbere mu byinjiriza u Rwanda amadovize menshi. Ibi biri mu byatumye hafatwa ingamba zitandukanye ziriho gushyiraho amategeko agenga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri, hashyirwaho ibigo bigamije kugenzura no gukurikirana imikorere y'uru rwego, ndetse umunsi ku wundi ku bufatanye bw'inzego zitandukanye hakorwa ubukangurambaga ku baturage mu rwego rwo kunoza neza ibi bikorwa. Ibi ni nabyo tuza kugarukaho mu kiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye cya none. Iki mu gitegurirwa n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA ku bufatanye na Minisiteri y'ibidukikije mu Rwanda, ikaze. Mu mwaka wa 2019 amabuye y'agaciro yinjirije u Rwanda angana na $92.2 million by'amadolari ya Amerika. Ni ingano y'amafaranga ashobora kwiyongera cyangwa akagabanuka bitewe n'uko igiciro cyayo gihagaze ku isoko mpuzamahanga. Usibye kuba agira uruhare mu kuzamura ubukungu bw'u Rwanda, azamura n'ubukungu bw'abaturage binyuze mu mirimo iboneka mu itegurwa ryayo, uhereye mu bucukuzi bwayo, kuyatunganya kugeza ageze ku isoko. Uko iminsi ihita ni nako umubare w'abaturage barushaho kubona imirimo muri uru rwego irushaho kwiyongera, nk'uko ikigo gishinzwe mine, peteroli na gaze mu Rwanda kibigaragaza. Uru rwego kugira ngo ubone uruhare rwarwo neza, keretse ubundi akenshi ubanje ukaganira n'abaturage bahakorerwa za mine. Amabuye y'agaciro nyine ni amabuye y'agaciro. Nta kindi kintu wapfa kubona kigura nkayo. Uwayabonye rero aba afite amafaranga menshi kuko arahenda. Mbere ya COVID twari dufite abaturage bagera hafi 60,000 bakora muri mine buri munsi. Mu gihe muri iyi periode turimo ubu harimo 41,000 kuko uzi ko hari aho akazi kagiye kagabanuka kubera ingaruka za COVID. Wajya muri kariyeri ugasanga 22,000 by'abaturage bakora ako kazi ariho batunze imiryango yabo. Aho iyo byose rero bishyize hamwe usanga ko ni urwego rufite runini ku bukungu bw'igihugu kugeza ubu ngubu. Nyuma y'aho COVID yayangirije ibijyanye n'ubukerarugendo, ubu urwego nirwo ruri imbere mu kwinjiza igihugu amadovize. Uru rwego rufite umusanzu ukomeye mu kuzamura ubukungu bw'igihugu n'abaturage muri rusange. Nk'uyu mwaka turimo wa 2019-2020 kugeza mu kwezi kwa 8 gusa, uru rwego rwari rumaze kwinjiza imisoro ingana na miliyari 3. Gusa uru rwego rugaragaramo n'impanuka za hato na hato, nko kubura ubuzima no gukomereka iyo bukozwe nabi. Ku rundi ruhande, ikigo REMA kinagaragaza ko ari n'icyonyi gikomeye ku bidukikije bifatiye runini ubuzima bwa muntu n'abazadukomokaho mu gihe bukomeje gukorwa nabi. Ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ni imwe mu nkingi z'iterambere ry'igihugu, buganwa n'abantu benshi kandi bukorwa ahantu hagari mu gihugu. Iyo rero bukozwe nabi bushobora kugira ingaruka nyinshi ku bidukikije, kubera ko ubucukuzi ni isoko y'ibinyabutabire byinshi buriya. Ibinyabutabire rero iyo bicitse bene byo bikajya mu mazi, ni tugira ibyago bikomeye mu rusobe rw'ibinyabuzima rugize amazi. Bukorerwa no ku misozi abantu batuyeho, bahingaho. Iyo rero bukozwe budashyira ingamba z'iterambere rirambye mu migirire yabo, bwangiza ubutaka, bucukurwaho, bukangiza amashyamba bukorerwaho,
yewe bukangiza n'abantu mujya mwumva hari abantu baguye mu birombe ariko ikindi kibazo dushobora kwikwegera nyamukuru nuko ubucukuzi muri urwo rusobe rw'ibibazo rushobora guteza birangira bigize ingaruka ku mihindagurikire y'ibihe rya shyamba ryangiritse y'amazi yangiritse bwa butaka bwangiritse birarangira byose bikarema urusobe rw'ingaruka ziza zigana ku bibazo isi ihura nabyo byitwa imihindagurikire y'ibihe ari by'ibingibi mubona izuba rishobora kwaka igihe kirekire cyangwa se imvura ikagwa mu buryo budasanzwe kubera rya shyamba ryangiritse ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro rero budakozwe neza budakozwe bwubahiriza ingamba z'iterambere rirambye burangira bugize ingaruka nyinshi birimo n'imihindagurikire y'ikirere isi irimo ihura naryo hafashwe ingamba ndetse hanashyirwaho itegeko rigena ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri mu Rwanda iri rinagaragaza neza ibisabwa n'ibibujijwe kugira ngo umuntu yemererwe kuba yatangira ibikorwa by'ubucukuzi Ingingo ya 54 y'itegeko nimero 58/2018 ryo kuwa 16/8/2018 rigena ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri mu Rwanda rivuga ko umuntu wese ushakashaka ucukura utunganya ucukuza amabuye y'agaciro cyangwa kariyeri nta ruhushya abakoze icyaha iyo abirenzeho ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 2 ariko kitanarenza amezi 6 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atanarenza miliyoni 5 cyangwa agahanishwa kimwe muri ibyo bihano gusa abahanga mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri bo bagaragaza ko ibi bidahagije kugira ngo ibikorwa bikorerwa muri uru rwego birusheho gukorwa neza ku bwabo ngo hakenewe n'ubugenzuzi buhoraho kugira ngo hirindwe ingaruka zishobora kuzagaragara cyane mu bihe biri imbere icyo u Rwanda rwakora ni amategeko kuba ariho tukayinfosinga kandi tukabakurikirana umunsi ku wundi uburyo bakora umugabo kinyamwuga kuko ugomba ntabwo dushaka ngo ucukure nk'uwiba ngo wirukanka no gucukura mu buryo burambye ku buryo ucukura mine yawe ikaba aho hantu ikaba umuturage mwiza w'aho hantu ahubwo itari umuturage uteza ibibazo amabuye y'agaciro nimwe umutungo utari utisubiranya renewable resource ni ukuvuga ngo rero niba tuvuga tuti tuje gucukura aha tuzi ngo mu myaka runaka amabuye azaba yashizemo ariko abatuye aho ngaho bo bazahaguma ni ukuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda cyo kizagumaho uko byagenda kose ariko amabuye y'agaciro ahantu ugiye gucukura yo azashiramo ni ukuvuga ngo rero niba uzi ngo uzacukura ahantu uzahava ugomba n'ubundi gusiga n'angaruka mbi usize aho hantu guverinoma ikintu ikora ni ukugenzura se ahantu wacukuye wahasannye washubijemo wongera urasana urasubiranya neza wateye ibiti kuko buriya niba ahantu wacukuye ugasiga itaka riri hanze ugomba no gusiga uteye ibiti ugomba gukora imirwanyasuri kugira ngo ejo imvura nigwa ye gukonkomora ryataka ngo ijyane epfo mu migezi mu byo umuntu agomba kuguma gukurikirana ese kwa gucukura kwabo kwa koza amabuye kwabo ese ntabwo byangiza bikajyana ibitaka mu migezi hepfo bamena amazi yanduje cyangwa itaka ryanduje mu migezi ni ukuvuga ngo n'uburyo bwo koza amabuye nabwo bugomba kuba ari uburyo bwiza bugezweho budatanga isuri hepfo mu migezi cyangwa itaka ridatemberayo kugeza ubu inzego zishinzwe ubucukuzi zivuga ko bwemerewe gukorerwa ku butaka bw'u Rwanda ari ububifitiye uruhushya uru narwo rugatangwa hashingiwe ku bigenwa n'itegeko ry'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri iri rinagaragaza neza aho ugomba gusabira urwo ruhushya gusa ibi ntibihagije ikigo gishinzwe mine peteroli na gaze mu Rwanda kivuga ko nyuma yo guhabwa uruhushya hari n'ibyo ugomba kuba wujuje kugira ngo utangire ibikorwa cyane birebana no kurengera ibidukikije itegeko rigenga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri riteganya ko mbere yo gucukura no kugira igikorwa gukora cy'ubujuje cyaba ubushakashatsi yaba ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ushaka gukora iyo mirimo agomba kubanza gutanga icyitwa inyigo y'isuzumangaruka ku bidukikije n'imibereho myiza y'abaturage mu cyongereza yitwa Environmental and Social Impact Assessment Report iyo nyigo ibigaragaza ni izihe ngaruka zizaterwa n'umushinga ku mibereho myiza y'abaturage b'umushinga uzakorerwa uzashyirwa mu bikorwa ni izihe ngaruka umushinga
ushobora kuzagira ku bidukikije biraho umushinga uzashyirwa mu bikorwa noneho iyo nyigo inagaragaza ingamba kwitabwaho mu kugira ngo hagabanywe cyangwa hakumirwe aho bishoboka izo ngaruka zishobora kuba ari mbi ku mibereho myiza y'abaturage ndetse n'ibidukikije iyo rero ni ikintu cy'ingenzi cyane mu gutangwa ry'impushya ndetse nta nubwo bishoboka ko watangira ukazi udafite iyo nyigo kuko isabwa n'itegeko iki kigo kikaba kinafite ishami rishinzwe kugenzura ko ibikubiye muri iyo nyigo bishyirwa mu bikorwa uko bikwiye gusa henshi haracyumvikana impanuka za hato na hato zibera muri uru rwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri haba mu babiherewe uruhushya ndetse n'ababukora mu buryo bunyuranyije n'amategeko ibi bigaragaza neza ko hari abakirenga ku mabwiriza yashyizweho usibye no kuba byagira ingaruka ku buzima bwabo no ku bidukikije naho nuko ingingo ikigorema giheraho kigenera ubutumwa bari muri uru rwego kugira ngo rurusheho gukorwa mu buryo bunoze kugeza ubu ngubu hari ikibazo cy'abantu bacukura amabuye y'agaciro rwihishwa abo nibo bateje ibibazo bikomeye cyane ababiba bakagenda nijoro aya makoperative akora atazwi niyo anyuranya n'imirongo migari igenga icukurwa ry'amabuye y'agaciro rishobora no kudufasha kurengera ibidukikije turasaba ko abantu bose bashaka gucukura amabuye y'agaciro banyura mu nzego zibitangira ubuhamya uruhushya zikabaha ibyangombwa bagomba kubahiriza n'umurongo bagomba gukoreramo ariko nawe ufite ibyangombwa urasabwa kubahiriza imirongo yashyizweho n'inyigo yiga ingaruka ku bidukikije ikorerwa umushinga wawe mbere y'uko uwushyira mu bikorwa ibi ngibi iyi nyigo ijyana n'uburyo ishyamba riri aho hantu rirengera ubutaka buri aho hantu burengera amazi ukoresha uyungurura amabuye y'agaciro uburyo uyarengera ugakoresha make bishoboka kandi ukayanagura noneho ibi kandi nanone bijyana n'uko iyo urangije gucukura hari icyo ugomba gukora usubiranya aho wacukuye ntuhasiga ari itongo cyangwa se ari imyobo izabika amazi atari ngombwa izagwamo inyamaswa se ikagwamo abantu muri make rero icyo twasaba abantu bari muri sector y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro nibace mu nzego zitanga ibyangombwa nibamara kubibona bubahe imirongo ishyirwaho kugira ngo bacukure mu buryo bujyanye n'amahame y'iterambere rirambye ibi wari ubizi se wari uzi ko hatagize igikoma mu nkokora imikorere inoze y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri mu rwanda muri uyu mwaka uru rwego rwakagombye kuba rwinjirije u rwanda asaga miliyoni 800 z'amadolari y'amerika ni mu gihe intumbero ihari ari uko mu mwaka w'2024 umusaruro ukomoka muri uru rwego biteganyijwe ko uzaba ugeze kuri miliyari imwe n'igice by'amadolari y'amerika yinjira mu rwanda tugana ku musozo w'iki kiganiro nakwibutsa ko ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri mu rwanda ari rumwe mu nzego ziza imbere mu kwinjiriza amadovize igihugu ndetse no kuzamura imibereho myiza y'abaturage gusa iyo bukozwe nabi mu buryo binyuranyije n'amategeko ibi bigira ingaruka mbi cyane harimo kubura ubuzima kubura ingingo kwangirika k'ubutaka duhingamo kwangirika k'umutungo kamere w'amazi amashyamba umwuka duhumeka ndetse n'urusobe rw'ibinyabuzima ni ngombwa rero ko ibikubiye mu mategeko ndetse n'ingamba zashyizweho n'inzego za leta bikurikizwa neza kugira ngo turengere ibidukikije ubuzima bwacu tunazamura ubukungu bw'igihugu ikiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije rema ku bufatanye na minisiteri y'ibidukikije mu rwanda cya none reka tugisoreza naho ubutaha ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye buri wese afite inshingano yo kubungabunga ibidukikije yaba amazi, umwuka duhumeka, isanzure, ubutaka, ibishanga, amashyamba, urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi bifitanye isano nabyo. Ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA.